Mbobera, mbobera, mbobera. Vuga habare poto wambwa we. Ngo none ubwo ndagushaka no kunsuhuza. Gasuzanya na satani wanjye. No muri gereza wirirwa kuri kurepeta ibitutsi. Nawe uzaje ejo aje kurepeta muri korari wambwa. Kuba byibusha umunwa bitewe no kurepeta ibitutsi mwa. Ago gose naje. Ubwo si ubwo kunsuhuza byari biragutwari. Reka gusuhuza. Uzikunda tukugwanya turi kugira ngo tugufunguze uvemo none uvuyemo utangiye kwigira ikigomeka. Ngwa nada. Enda mbobera mwa. Waberana na satani wanjye. Si ubundi usibye kukorohera. Ako kaboko kuri kwizunguzisha gutya. Ako sinakavuna rimwe. Kavune. Kavune se wanjye gira. Kavune. Uyu muntu waguhaye inzoga ni waguhemukiye. Inzoga yogobusa. Muri ibi bintu ejo wabisubiramo? Ukurikije urugamba twaganye nago kugira ngo uve muri gereza. Kavamo mwuka wambwa. Na nakubuze wambwa ngo urweze nane na rimwe. Ngaho mbwira. Buriya mwari muzi ko nzaguma hara buriya. Bane mwabwe mashotiki si mashotiki. Bora no mu rugo wawe nagushatse ndakubura na mugore wawe ntuhagera arabikubwira. Mbese ubwo ukoze itangazo uvuye no kubivuga mu rugo. Pfu nawe uzatangaze nganje wangegeraho. Ibintu mwangoreye ariko namwe iminsi zanyu ziri kubarirwa ku ntoki. Uzantwara iki? Muzagutwara iki? Reka uzareba icyo nzagutwara uzakireba. Sari kureba? Kareba ibaya wa mugabo. Nucunga nabi urasubiramo. N'abantu bari kubyumva ngo nzasubiramo. Abantu bagukuyira bazi? Gakugwemo mwuka wanjye. Abagukuye hari urabazi? Pfu birabareba. Buriya nudasubira murabura reba. Ndari ongera ndege iminsi. Reka nigendere gusa wowe urabura reba. Ariko ushaka watuza. Kagenda ubutagaruka wanjye. Buriya wewe. Tunari kumwe ariko ndari. Nyine muri cya kirori cyanjye si byari byiza cyane runambaye neza sha nyine nawe warakoze kundirimbira uzi ukuntu byari byiza nyine ingope byari byiza cyane waririmbye neza se sha waririmbye neza ahubwo si buriya ko kiragiye hariho abantu nta kuntu bazaza kunsura mu rugo sha nyine turacyari mu masuku nyine nshobora ejo kuza ejo shuwa shuwa pe ntabwo uri kumbeshya ndi seriye neza tuje kuvoma ariko ntuzambeshya nyine ntabwo nakubeshya mubona besha ntabwo urimo. Meze bite kimwa? Komera moyo yanjye regisi. Imyaka myinshi. Ewe mana we. Uzakwanga zashingirira amashu. Mana ishimwe kuba waje. Uvuye hera? Mvuye no hirya mu baturage banjye mvuye kureba ibintu by'amasuku. Ndi kubibona udukote tw'abayobozi ubu turiho. Bicara mbwira. Ndi no kugira utuntu nkemura. Iminsi myinshi cyane kabisa. Bura yose iryo kayira. Abantu ndabanza nanabakorera nyuma bimeze bite ubundi. Nuca pe nuca ubu nanje ndi kumenyera mu giturage. None uri kumenyera? Ndi kumenya ariko ubuzima bwari bugoye pe. Bwari bugoye. Ariko abanzi nyene nayo ntago bayobewe ntago babana ari kunyipfuriza igihe. Abahe banzi se kandi? Nani babandi ngo cyagira abanzi se kandi ra? Ni bacakura n'abakanyote batanyipfurizaga amahoro. Bariya se? Ni bariya. Ni bariya. Ngo mashuti. Umva se nkubwira aho. Mbwira. Aka gatabo sunti kari kuntesha umutwe kanga fate gutya. Wakagufasha se? Oya ntari ukankampifa. Naka gakaramu kinywa. Naho se bariya bara ntago ari abanzi bawe. Gute se? Yabaye wamenyaga amakuru. Oya nda makuru gabonye. Buriya uza amafaranga yavuye kwa Cyakura. Cyakura sengwa si yago yagwe. Hama hamwe nkubwire. Mbwira. Hamwe nkubwire. Mbwira mudugudu regisi. Havuye amafaranga menshi n'ibitekerezo byabo kugira ufungurwe. Ye? Buriya uri kubaziza ubusa. Cyakura? Naramututse ejo bundi ngo nimbwa. Nura mugenzi we wundi. Oya se. Kanyota. Oya Kanyota ndago. Oya. Ubundi usibye wenda kuvuga ngo nanjye nabigiyemo. Imbaraga zabo iyo ziza kuba zitari. Ubu kiba ahubwo bari kongera hindi imyaka. Noneho buranje kubasaba imbabazi. Barana ahubwo kiba wabikoze hakiri kare. Nase ubwo baremerara? Oya baremera n'abantu rega ndi no kumva ngo bagiye ubatuka kandi Cyakura ubona nanamubwiye nabi niba nagiye urukumva? Kanyota noneho sinzi. Ako ndi kumva ngo kari agacupa da. Murana bo bashiramo imbabazi kuko nyine kari agacupa nyine. Ko Cyakura se mbona agafataga imyanzuro zifashera. Cyakura. Oya ni umuntu erega hari abagabo ntihapfa abandi. Aremera se. Sibyo se? Ako ubwo nawe urabingiramo kugira ngo ambe imbabazi. Gusa ikindi tu. Witware neza mu karitso dore usanze ibintu byarahindutse sibyo? Kandi kona dore imiturirwa zirareba ibirayi bireze. Bireze kabisa. Ko ndi kubona ejo bundi turaba turi kujya neza. Dore n'igihe cy'isarura cyenda kugera suri kubona se? Dore uko nawe urukuyaga wabaye akayobe. Mbadiswe ndi umuyobozi rega. Ejo ujya ngabayobozi. Yego ta. Sha naho ubundi ugomba kwitwara neza muri ibintu byarahindutse. Cyaza nanjye ngomba kubihindura pe. Ibintu byarahindutse noneho. Ahubwo se? Ahubwo nkuboneye hafi. Uri kubarura ibiki se? Kubarura ibintu by'amasuku abantu basigaye baba mu ngo. Gusa wawe nabonye barihanganye da. Barihanganye. Nose mwaba muri gutanga amanota? Amanota se? Maze n'umuryango uza n'urugo ruzaba urwa mbere mu isuku mu mudugudu tuzaruhemba. Hako nangiye gusura ngo ragane amasuku menshi. Cyane. Okay. Ntago ari okay. Ngaho ubwo aho nari nageze. Okay. None se mu rugo bimeze bite? Bafite inzitiramibu? Siko rukumbaze byose kuko uzaranduza ko batanga gasupanete. Mwigororero se? Uzi ko bazitanga kereka. Oya ndakubaza iwawe none ubu ntiwagezeyo ibintu si wabikurikiranye. Ibintu mbona ibigenda ibintu byose byarazamye ndahayo. Birumvikana rego umugabo bari umugabo mu rugo. Niko bimeze buriya ibintu byose byarahindutse. Babakobwa babana bameze neza. Bameze neza umwe we yanakomeje ishuri yaratangiye kujyana. Harya ufite abana bangahe bari kwiga? Si babiri sinamvite. Ni babandi biki? Ni Cyuzuzo na Cyusa. Na Cyusa. Okay. Hari umufite wiga ugiye kujya muri segonderi cyangwa yigamo? Wapi bo bageze mu wa gatanu. Bose bageze mu wa gatanu. Bari mu wa gatanu. Ndumva bagiye. Ejo nibo barababaye ba mudugudu na gitifu. Bari abana bawe ni abahanga. Niko bimeze. Okay. Aha mufite ibitanda bingahe mu nzu? Ubwo ni ibitanda bitatu. Ibitanda bitatu. Mufite ikigega cy'amazi. Ikigega bane by'abakireda ibyo ndago tubigira. Kandi iyo niyo myumvire nshaka kibavamo. Oya kandi mikoro. None ubona kidakenewe mu rugo rwawe? Kirakenewe ariko nyine ndabushoboye. Ubu byaroroshye leta. Mwese muri kubitanga. Ibigega noneho tukareba inyungu dukeneye ibigega. Tukagenda tuvugana n'izindi nzego bakagenda babiza. Bya bigega byitwa afrotange. Bya bindi ndi kumva ubwo muri gereza warize ikinywa. Aha ikindi mu mbuga harimo ibyobo bingahe? Ibyobo si byo. Ibyo bifata amazi. Ni bibiri, kimwe kiruzuye ikindi ntabwo cyari cyuzura, ariko ni bibiri. Ibyobo ubusitani ndi kubona bihari. Bo umva. Nundi dore nuko wangize amahirwe nkakubonera aha hafi. Naho urebye ndacyari mu kazi, sibyo? Ndacyari mu kazi kabisa. Ugiye ahandi? Ngiye ahandi mbo. Komeze kwitwara neza. Ubwo tunari zaza no kugusura ndeba ariko da. Nikomeze no njuti yanjye. Tugomba kumena habiri nk'abagabo. Noneho bari abasore bose. Bano bagabo bakoze akazi gakomeye. Tugomba kubareba tukivuga mbese. Nanje muzanyanga ndabasaba imbabazi pe. Nta by'imbabazi ntaribi. Ntaribi mudugo. Ubwo turi kumwe. Wiriwe komeze guca nagutumiye umunyu uzamvuye se byose ibyo ndibinde umunyuriye wabanza ukambaza aho mvuye umunyu uriye ibyo no kukubwira nibyo rukunsubiza banza umbaza aho mvuye ho maze wa muhungu ufite icyo nshaka umunyu uriye nyine banza wumve tuzi dore ndagiye sinjye ngikugura ngeze hano hirya y'umugezi dore ukumva ubwo munyu ntuseho nda butike zibayo sawa nyine ndahageze mbura na wa mukobwa uwo twari twagiye mu kirori cye yabatijwe Anita njye ndi kumutereta uratangiye ndanawerekeje urukumva ndanawerekeje ko yandumiye ni weho yatumiye ako nanje nari yaje kundaba mu rugo batagutuma none nje ndonagezeyo none ko yemeye ibintu bibiri muze kunkorera nta munyu ndashirura mujyana nanamuvomeye n'amazi nguru sawa twazaga ni ukuri mukuru nusura arakaye none uzamubwira gukunda oya gukunda none yemereye iki ko muherekeza agukunda Mwana, umeze neza? Papa na mama bariyo? Papa sinzi hari mama yagiye gucuruza. Mama yagiye gucuruza? Utuntu ngiye kukubaza wadususura dusubiza sibyo? Hari ikibazo? Okay. Mu rugo iwanyu muri abana bangahe? Muri abana batatu. Mwese muba muri iyi nzu? Okay, abana batatu. Mufite inzitiramibu? Oya. Nta nzitiramibu mufite. Okay, harimo ibitanda bingahe? Bitatu. Ibitanda bitatu. Okay, hari umukozi mufite? Turamugira. Umukozi n'umushumba. Nta mushumba mufite. Bivuze ngo muri iyo nzu muri abantu batandatu. Nibyo nashakaga kukubaza, ngo hari ikindi nabaza naza kureba iwanyu baje sibyo? Sawa. Ubasuhuze? Noneho uzi n'ikindi? Iki? Ejo araza kunsura. Ibintu byose ungenda njye nabigutumye nagutumye umunyu urukumbwira ibyo kunteza amashari. Ejo araza kunsura ni wumva ufite ishari ureba handi huje. Ntibesha agera. Ejo araza. Sha dutege ndamutegereza hano ku gipangu. Ngo iki? Ndamutegereza. Ndebe noneho warasuhutsa mbere. Kumutegereza? Noneho kuduhinguke no mu maso urambona. Ndakubona mwa kanzu urabibona. Kandi wakigorewe nakotse. Ende? Wewe. Wowe nande? Wewe. Ibyo byawe mwari muzi ko nzaherayo. Anda ngwino baguha agatebe wicara. Ya ndashaka kwicara wenyine wowe. Oya shyira mu mwanya ariko. Nose nizikura zizahoberana. Kano karaje ahantu uduto nukuje imbere. Ntabwo wumvaga bari kuvuga ngo abarebare. Ese yamubaha wayafunguye. Uko iwanyu muri abana bangahe? Nta uri ariko urambabaje. Nushaka kubabara. Wabyibusha umunwa bitewe no kurepeta ibitutsi mwa. Umuntu akuguriye inzoga ninde noneho? Kagore ko murongo. Ejo araza kunsiga.